ijwi ry'igitabo. Igitabo se kiravuga? Igitabo kiravuga. Kivuga iki ubwo? Kurikira wumve. Ijwi ry'igitabo ni ikiganiro kikugezaho inkuru zo mu bitabo bitandukanye. Ubuzima bufite intego. Twaremwe mu buryo butuma dukorera Imana. Amaboko yawe niyo yambumbye. Yobu 10:8. Abantu niremeye ubwanjye ngo berekane ishimwe ryanjye. Yesaya 43:21. Waremewe gukorera Imana. Buri kintu cyose Imana yashyize ku isi yagihaye aho kirusha ibindi ubushobozi bwihariye. Inyamaswa zimwe ziriruka, izindi zikagenda zisimbagurika, izindi ziroga, izindi zizi gucukura imyobo, izindi ziraguruka. Buri imwe ifite uruhare rwayo ku isi bitewe n'uko Imana yiremye. Ni nako bimeze ku bantu. Buri wese muri twe Imana yamubumbye mu buryo bwihariye, ari byo nise kugira isura kugira ngo ashobore gukora ibintu bimwe na bimwe. Mbere y'uko abubatse bashushanya inzu nshya, arabanza bakabaza ngo iyi nzu yagenewe iki, izakoreshwa ite? Umurimo inzu yagenewe ni utuma bayisura runaka. Mbere yo kurema, Imana yabanje guhitamo uruhare ishaka kuzagira ku isi. Yateguye neza uko yashakaga ko uyikorera, hanyuma ikubumba mu buryo uzasohoza iyo mirimo. Uteye uko uteye, uko waremewe umurimo wihariye. Bibiliya iravuga ngo turi abantu Imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ijambo ry'Icyongereza poem, igisigo, rituruka ku ijambo ry'Ikigiriki rivuga kimwe na ririya jambo, ab'Imana yaremye. Wowe uri ikiremwa gihambaye cy'ubugeni bw'Imana. Ntabwo uri nk'igikoresho cyakozwe hamwe n'ibindi byinshi bisa nacyo nta kubitekerezaho. Wowe waremwe wenyine, waremwe mu buryo wihariye, nta wundi muhuje. Bityo uri ikiremwa cyaremanywe ubuhanga nta kindi musa. Imana yabikoze ibigambiriye ikubumba mu buryo bwihariye kuko yari ifite umurimo wihariye iguhamagariye. Yatoranije neza kandi vangavanga neza ibyo yakuremesheje. Dawidi yajyaga ahimbariza Imana uburyo yitaye kuri buri kantu ubwo yamuremaga, agira ati: waremye imyanya y'imbere muri njye aho ntabona, unteranya neza mu nda ya mama, warakoze kundema mu buryo bw'igitangaza. Umurimo wakoze utangaje. Nk'uko Ethel Waters yabivuze, Imana ntirema ibigarasha. Imana ntiyakubumbye gusa utari wavuka, ahubwo yanateganije buri munsi wo kubaho kwawe kugira ngo ishobore gusohoza uwo murimo wo kukubumba. Dawidi akomeza agira ati: iminsi yose yo kubaho kwanjye yari yanditse mu gitabo cyawe, buri munota wari uteganijwe imbere y'uko mbaho n'umunsi n'umwe. Ibi bisobanura ko nta kintu na kimwe kibaho mu buzima bwawe kidafite agaciro. Imana ikoresha ibyo byose kugira ngo ikubumbe ngo ushobore gusohoza umuhamagaro wo gukorera abandi no kuyikorera ubwayo. Nta kintu na kimwe Imana ipfusha ubusa. Ntabwo yaba yaraguhaye ubwenge, ibyo ukunda, ubugenge, impano, uko uteye ndetse n'ibyo wanyuzemo mu buzima iyo bidafite umugambi wo kubikoreshereza kuyihesha icyubahiro. Iyo witegereje kandi ugasobanukirwa neza ibyo byose, ushobora kumenya icyo Imana yari igambiriye guha ubuzima. Bibiliya bivuga neza ngo waremwe mu buryo bw'ibitangaza buhebuje, uru ruvange rw'ibintu byinshi. Hari ibintu bitanu by'ingenzi bigize icyo nise imiterere yawe. Muri iki gice n'igikurikira turasesengura ibyo bintu bitanu, nyuma y'ibyo ndagusobanurira uburyo ushobora kumenya kandi ugakoresha imiterere yawe, uburyo Imana igena imiterere yawe kubw'umurimo wawe. Igihe cyose Imana iduhaye umurimo, iduha ibyangombwa byose bidushoboza kuwukora. Urwo ruvange rw'ubushobozi butandukanye nirwo nise imiterere. Ibyo bitanu by'ingenzi bigize imiterere ya buri muntu ni ibi bikurikira: impano zo mu mwuka, umutima, ubushobozi, imiremerwe, inararibonye. Imiterere: gushyira ahagaragara impano zawe uwo mu mwuka. Imana iha buri wese wizeye impano zo mu mwuka zimushoboza gukora umurimo wayo. Ubwo ni ubushobozi bwihariye buhabwa imbaraga n'Imana bwagenewe abizera gusa. Bibiliya iravuga ngo udafite umwuka w'Imana ntashobora guhabwa impano z'umwuka zitangwa n'umwuka w'Imana. Ntushobora gukorera izo mpano cyangwa ngo usabe kuzihabwa nk'uburenganzira bwawe. Niyo mpamvu zitwa impano, ni ikimenyetso cy'ubuntu bw'Imana gusa. Kristo yaduhaye impano ze kubuntu, kandi ushobora kwihitiramo impano ushaka. Imana ni izigena. Pawulo yabisobanuye agira ati: Mwuka wera wenyine ni utanga izo mpano, ni ugena Imana agabira buri muntu.
kuko Imana ikunda ibintu binyuranye kandi ikaba yifuza ko buri wese aba afite umwihariko we, nta mpano n'imwe uzasanga isangiwe n'abantu bose. None nta muntu n'umwe uhabwa impano zose. Uramutse ugize impano zose ntabwo wakenera abandi, kandi ibyo byaba byishimwe mu ntego z'Imana yo kutwigisha gukundana no gukenerana. Impano zawe ntabwo waziherewe inyungu zawe bwite, ahubwo ni ukugira ngo zigirire abandi umumaro nk'uko abandi nabo bahawe impano kugira ngo bakugirire akamaro. Bibiliya ibivuga neza ngo umuntu wese ahabwa impano y'umwuka kugira ngo itorero ryose rifashwe. Imana yabigennye ityo kugira ngo tujye dukenerana. Iyo dukoresheje impano zacu hamwe mbese turunguka. Iyo hari abadakoresheje impano zabo baba batwibye, kandi nawe iyo udakoresheje izawe uba ubibye. Niyo mpamvu dutegekwa kumenya kandi tugateza imbere impano zacu zo mu mwuka. Ese waba warigeze ufata igihe ngo uhishurirwe impano zawe? Impano igifungiye mu gakarito bayifungiyemo nta kamaro ibifite. Igihe cyose wirengagije aya mahame ku bijyanye n'impano biteza ibibazo mu itorero. Ibibazo bibiri bikunze kuboneka ni ishyari ry'impano no kwishushanya ku mpano z'abandi. Ikibazo cya mbere kivuka iyo dutangiye kugereranya impano zacu n'iz'abandi, tukumva tutanyuzwe n'iby'Imana yaduhaye, tugatangira gusharira no kugira ishyari kuko Imana ikoresha abandi. Ikibazo cya kabiri kikaba iyo dutangiye kwibwira ko buri wese yagombye kugira impano nk'izacu, agakora nk'ibyo twahamagariwe gukora, kandi akumva bimutwaye umutima nk'uko bidutwaye umutima. Nyamara biri twibutsa ko hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana, ariko mwami dukorera n'umwe. Rimwe na rimwe impano z'umwuka zishyirwa imbere cyane, zigakingiriza ibindi Imana ikoresha mu gutegurira gukora umurimo wayo. Impano zawe zerekana agace gato gafasha kumenya ubushake bw'Imana ku murimo wawe, ariko ntabwo ari zo zonyine zigize ibyangombwa ukeneye gukorera Imana. Imana yakumbye yongeyemo ibindi bintu bine by'ingenzi: imiterere yawe, gutega amatwi umutima wawe. Bibiliya ikoresha ijambo umutima ishaka kuvuga ibintu byinshi birimo kwifuza, ibyiringiro, ibyo ushishikarira, ibyo ugambirira, inzozi z'ubuzima n'ibyo ukunda. Umutima wawe ni isoko y'ibigukoresha. Ibyo ukunda n'ibyo uhangayikira kuruta ibindi. None umunsi mu mvugo isanzwe ni muri ubwo buryo dukoresha iryo jambo iyo tuvuze ngo ndagukunda n'umutima wanjye wose. Bibiliya iravuga ngo nk'uko amazi yerekana mu maso w'umuntu n'indorerwamo, niko n'umutima ugaragaza uko umuntu ateye. Umutima wawe ugaragaza uwo uriwe, uwo uriwe by'ukuri, bitandukanye n'abandi batekereza ko uriwe cyangwa uko ubuzima butuma umera. Umutima wawe ni wo utuma uvuga ibyo uvuga, ukumva ibintu nk'uko ubyumva, kandi ukitwara uko witwara. Mu buryo bw'umubiri, umutima wa buri muntu utera mu buryo bwihariye. Nk'uko buri muntu agira igikumwe cyihariye, burya n'amaso n'amajwi ntibiteye kimwe, kandi n'imitima ntiteye kimwe. Biratangaje cyane kumva ko mu mamiliyari y'abantu batabarika babayeho n'abariho, nta n'umwe wigeze ugira umutima utera nk'uwawe. Ni muri ubwo buryo Imana yahaye buri muntu intero y'amarangamutima yihariye ituma ugira akanyamuneza yumvise abantu bavuga ibintu, imirimo cyangwa ibyabaye bigushishikaje. Bitubamo kumva hari ibintu bituri ku mutima ibindi ntibigire icyo bitubwira. Ibyo biba ari amarenga y'aho ugomba gukora. Irindi jambo rijyana n'umutima ni uguhimbarwa. Hari ibintu wumva biguhimbaje bikagutwara umutima, hakaba n'ibindi bavuga ugasa naho wapfuye amatwi. Hari ibyo wumva bikagukurura ukumva ushaka gukomeza kubyumva, hakaba n'ibindi bavuga bikakurambira ukumva wasinzira cyangwa wahaguruka ukigendera. Ibyo byose bihishura imiterere y'umutima wawe. Igihe wakuraga ushobora kuba warigeze wumva hari ibintu bigushishikaje kandi nta mu muryango wanyu ubyitayeho. Uko kwita kuri ibyo kwavuye he? Ni Imana yabigushyizemo. Imana yari ifite umugambi igihe yaguteragamo ibyo bitekerezo ukabikurana. Kumenya amarangamutima yawe ni urufunguzo rwa kabiri mu guhishurirwa icyo waremewe gukora. Ntuzirengagize ibyo wumva bikubaka umutima, ujye ahubwo wibaza uburyo ushobora kubikoresha bikazanira Imana icyubahiro. Hari impamvu ituma ukunda gukora ibyo ukunda. Inshuro nyinshi Bibiliya iravuga ngo ukorere Uwiteka n'umutima wose. Imana ishaka kwikorera ushishikaye utabitewe n'uko ari itegeko gusa. Ntabwo abantu bajya bakora neza imirimo bakora iyo batayishimiye cyangwa iyo bumva itabashishikaje. Imana ishaka ko ukoresha ku gushishikara kwawe ngo uyikorere kandi ugize abandi akamaro. Gutega amatwi aho umutima wawe ubogamira bishobora kuguhishurira umurimo Imana ishaka gukora. Uzamenya ute kuri gukorera Imana ubikuye ku mutima. Ikimenyetso cya mbere simusiga ni ugushishikara. Iyo urimo gukora ibyo wumva ukunze, ntukenera umuntu wo kugutera umwete, kuguhwitura cyangwa kukugenzura. Ubikora gusa kuko biba bigushishikaje. Ukenera amashimwe, amashyi cyangwa igihembo kuko uba wumva ukunze gukora umurimo.
kandi yuko ari byo udakunda nabyo nuko bigenda ntibisaba ibintu byinshi ngo wumve ucitse intege cyakabiri kiranga gukorera imana bivuye ku mutima umusaruro igihe cyose ukora iby'imana ukuremeye gukunda ubigiramo ubushobozi bwinshi gushishikara byera gukora neza niba hari umurimo ukuru utawushyizeho umutima biragoye ngo uzawukore neza abantu bose bagera kuri byinshi mu rwego rwo ari rwo rwose n'abakora ibyo bashishikariye bibavuye ku mutima badakoreshejwe n'itegeko cyangwa inyungu ujya wumva abantu bavuga ngo cyangwa nawe urimo ngo nafashe akazi ntakunda kuko nashaka gukora amafaranga menshi ngo igihe nikigera nshobore kukavaho njye gukora ibyo nkunda iryo nikosa rikomeye ntuzate igihe cy'ubuzima bwawe gukora akazi katakuri ku mutima ujye wibuka iki icya mbere mu buzima atari ibintu kugira agaciro biruta kure gutunga amafaranga menshi umuntu bibiliya ivuga ko yari akize kurusha abantu bose niwe wavuze ngo uduke turimo kubaha Uwiteka turuta ubutunzi bwinshi burimo impagarara ntuzishimire kugera ku mibereho myiza kuko icyo abantu bita imibereho myiza ntigihagije nta n'ukigeraho tukiri kuri iyi si amaherezo imibereho myiza ntihaza ushobora kugira byinshi byo kukubeshaho ariko udafite icyo ubereyeho ahubwo intego yawe ibiyo kugera ku buzima bwiza bubonerwa mu gukorera Imana mu buryo bujyanye n'umutima wawe ushakishe umenye ibyo ukunda gukora iby'Imana yashyize mu mutima wawe gukunda gukora maze byirunda umuriremo ugamije guhesha Imana icyubahiro urakoze cyane ku bw'uyu mwanya Imana iguhe umugisha dusubira ubutaha.